subizemo iganiro ubone kuyinjiramo ijwi rya generali no kuri YouTube cyangwa abantu bari hehe turaje tubyinjiremo general generali caporale kumuzi wejo rwose generali asigye No burakari bwinshi General ababajwe no gutsindwa kwa Kiyovu ababajwe no gutsindwa kwa Kiyovu mukanya y'Imana arimo kunyobya avuga ati nibyo urutonde nta waruhindura ariko giye urwo nemera urajya ngo mvuge police iri ku mwanya wa munani inandwa gutsinda gorira unayikuyeho ku rutonde niyo gushaka icyamahoro Police irushwa biri na APR ikora gute irushwa biri yonyine na APR irushwa APR ifite kirara nini gitsinda za batanu ariko amakipe ngiye mama hirwe y'igikombe nane abiri niyo ya mbere none handa abiri azaza amahunga aho ateza saga TGS kano ko kwivanga ni Kiyovu Sport nari na Police nizo zivangamo nizo zizivanga kandi ya mbere kandi ya mbere iyo na Kiyovu cyangwa Kiyovu Sport na Isigali Kiyovu na Police ntabwo nibeshye igikombe ni Rayon na APR nuko bisanzwe nuko bisanzwe kama kawaida Police na Kiyovu nukuza guteza icyo bita ngo ni amatiyari guteza ubwego oya kazo ivuna kwenye Isigali ya mama arize wikuramo kubwira ukuntu iyo bitari buzemo nayo igomba kubiteza ngo ikimenyetso se kibazo ngo ikimenyetso ah sigiba ku gikombe kubiteza igisho daranga guhita dore mpamvu banamusubana basunika yakinye na police kubita Isigali Lyon Sport kubita Isigali nta kipe nimwe ikomeratsi atandatu nta kipe nimwe Isigali ratsi yaba muri weekend cyo bifite atatu tima kitimana uri ivuna kweli niyo ya mateso uri muri ivuna niyo ya mateso kwabangoro ni arero ndarya eh arero ndi wangu ati bugiye ku ruhande matesa yitoze yatsimana ahe sigaro yishira ku gikoganiro reka so kugira ngo nema gatsima tubanze twumvisha abantu ijwi rya general kiro general general caporale general general umungu ko mumena kaje nako ku muhima abantu mwora vuga ngi buruse ubundi nyamugigi batwongeye tuhera hanga turi kumwe na vice president wa mbere wa ekipe ya Kiyovu Sport general ngira ngo umwe mu bayobozi bashya ba ekipe ya Kiyovu Sport batowe ejo bundi tugize amahirwe yo kubonana nawe nyuma yo gutsindwa n'ekipe ya Gasogi United ntibyari byoroshye kumubona kubera ko byari bigoye bijyanye n'uburyo bakiri insinzwi ya Gasogi cyane ko mbere ya match yabavuzwe byinshi cyane bitandukanye mbere na mbere president ni match mwakiye gute gutakaza iyi match ku bwanyu ko kubyakira byabarenze byanatumye hari ibyemezo bimwe na bimwe byagiye bigaragara nko kuba president wa ekipe ya Kiyovu Sport yavuze ko umutoza yamuhagaritse ni match mwakiriye gute gutsindwa na Gasogi muri insina ngufi kuri Gasogi urakoze kumbaza icyo kibazo ntago turi insina ngufi kuri Gasogi uretse ko nanjye kubyakira byananiye hari ibintu byinshi byihishe inyuma y'iyi match ku buryo nanjye ntabyumva neza ntago twese tuzi ibibera mu mupira wacu tuzi ama ekipe uburyo ahagaze ntago Kiyovu Sport ubu tuvugana ari ikipe yo gutsindwa na Gasogi nkaba rwose mfite abafana nemeranywa nabo ko iki kintu gishobora kuba ari match fixing nk'uko byavuzwe kuko biragaragarira uwari wese uzi iby'umupira w'amaguru mu Rwanda ngero sinjya n'indimi kuvuga ngo umutoza yahagaritswe kuvuga ngo hari ibyakurikiye hari inama nyinshi twakoze imbere y'iyi match hari ibyo twemeranyijweho imbere y'iyi match si byo byakurikijwe ntabwo rero nemera ko turi sinda ngufi kuri Gasogi ahubwo ndi muri bamwe bashobora kwemeza ko iyi match iri fixing ngira ngo wari ugikomoje w'ikijyanye n'ibirimo kuvugwa bijyanye na match fixing si wowe wa mbere sinawe wa nyuma cyane ko ari abafana ba ekipe ya Kiyovu Sport ndetse n'abari bari kuri stade bavuga bati Kiyovu Sport ukanyana mu VAR yaragiye Kiyovu ibaho bahabukemo bakinnyi bakomeye bubatse ibigwi nta kamara muri Kiyovu rero ni mudashaka gukinira ekipe y'abafana cyangwa gukora amayeri hari amayeri kamemo warebye umupira w'uyu munsi sishaka gukinira aho navuga nabi ariko hari amayeri ari ibintu bitumvikana
ariko nyine abakinyi nuko nabakozi barahembwa ariko nabo ndakeka ko ari zina ryabo babangiza niki kije gukurikira mu buyobozi bwa equipe ya Football cyane ko nyuma yo gutakaza imbacu wenda bishoboka ko mushaka kuzakora inama niki kije gukora nkawe vice president wa mbere wababajwe nibyo wabonye n'ubwo urutsindwa kwa equipe ya Football mfite urumva ntago ndabonana na president ngo tugire icyo tuvugana twatandukanye agenda nanje ngenda sinari nishimye nasohotse mvuba nigendera iyo byose inama izakorwa ariko inama nikorwa hari ibyo tuzashyira ku meza noneho bive mu nzira rwose nzabivuga ikibyimbye kimeneke ntago ngiye ntago nabo mu buzima nk'ubu ngubu ntago nakwishimira kubaho uri guhura n'umufana arabafana bangiriye icyizere rwo gati ekipe yacu noneho ibonye umuntu tuzi umunyamugi ushobora kuvugisha ukuri wawe ushobora kuzana impinduka muri Kiyovu ntago ntago nje kuba ari njye noneho ba ikibazo ntago ibibazo birimo ntago nje nabyemera kuguma muri Kiyovu murakoze cyane umufana usanzwe murakoze cyane murakoze namwe General General uwo niwe twifuje gutangiraho nyamugige mba biganiro General ufite mikoro kazungu nagira icyo amuvuga kazungu nagira icyo amuvuga agire ni akolaka imboga wa General uwundi abanyamafaranga dukeneye ni nka General eh so ntugomba kugira menshi oya ariko ayo ufite umunyuzwe nayo ubuze ko nta muntu gukanga General imodoka nziza keneye ayigendamo ariko sinagira aho tubiye ariko ibyo ari byose imodoka ikwerekamo umuntaba ko agomba kuba hameze arya biganira General rero niwe wakwihamagariye niwe wanyihamagariye turabigira yego kazubanza umuvuga amagambo menshi mu gihe aza Olivier muri Ferwafa twarabwe ngo tugize amahirwe tubonye umugwiza atungo yifitiye amafaranga ye utinginga ibyo atemera azakubita hanze hariya akubure Ferwafa ayigorore ayishyire ku munda bane wo kuyobora za federation ba general eh cyane ntabyo kuvuga ngo urabonango yivi na ibiki ariya minia niyo mutamwemera azasezera igendere yigira muri business wa general ko yati ngiye nibashaka general ari muri Kiyovu nk'umuntu uyikunda nta ubushuruzi umujyana muri Kiyovu aho batangaye muri Kiyovu niyo mpamvu rero uyu munsi niba uri president wa Kiyovu utababajwe uda nimusize uko nabivuga ushobora gutakaza match ya Gasogi bikaba uko bisanzwe bigafata imyaka itatu Gasogi igaraguza agati Kiyovu nibyo wakoze byose bibasha kuba zero kubera imaci y'ejo bundi yakubwira ati namuhamagaye nanyitaba twemera icyo mu nama ko Elisa Sexamba agomba kubanzamo turabizi ko ari umukino ukomeye ahubwo icyo atavuze kimenyi barimo mwemeje mu nama inama igaragaza abakinnyi bashoboye badakina nicyo nshaka kuvuga ntabwo ari inama yinjira umutoza mu mitoreze ye oya abakinnyi ikipe yaguze bakomeye badakina ntiyavunitse ni muzima kandi atanga umusaruro barabizi cyane kuko vuze twari dukeneye abataka babiri batakana we na mugenzi Bienvenu bagatanga umusaruro tukabona ibitego omfete kugira ngo ubyumve cyane uburyo byagenze abantu babyumve cyane match ya Kiyovu Sport imaze kurangira bamaze gutsindwa na Gasogi United witonda n'umusore muremure witonda cyane bari bane ari Asumani n'undi arundi ni wagiye witwa Bentina w'inzobe Bentina w'inzobe bato bagendana ari bane ari kwa Shafi w'umuyovu udakunda kuboneka ari bakongeraho Batista bakongeraho uwo bita ikipe umeze nk'umusifu ariyo ndi bamwita ngo ni yitwa Shafi akaba Karimu undi yitwa ndi yitwa Bentina w'inzobe Bentina w'inzobe bagendana ari bane ari kwa Shafi w'umuyovu udakunda kuboneka ari bakongeraho Batista bakongeraho uwo bita ikipe umeze nk'umusifu ariyo ndi bamwita ngo ni yitwa Shafi yitwa ndi yitwa Shafi murashamo n'umufana wa EPR gutya nawe donc ni groupe wa musore akabavuga to ni groupe wa Bongo ni groupe y'abanyamupira bazi umupira ariko eh baziranye ahubwo ni abongo sinzi ko baziranye eh uriya baraziranye cyane uriya avuye Tanzania n'ubwo ushavuga igiswe ndatangaza eh urumva noneho barangije twa timutwe twarega match ya Croatia na Canada turi twiguriya n'icyo kurya rwose turimo turya ngiye kubona mu na telefone yanjye umuntu arampa amasiransi ya kenshi burya sinya nkunda gushyiramo vibrere na soneri mbona telefone umuntu yambuze ndebye nsanga ni General ubwo hitima niyo mpamvu mpitamo ngiye burya telefone yanjye bamusiransi burya ntibamo vibrere kandi nawe ntajya yitaba niho cyo baza kazungu kazungu utaraguhamagara yabonye ko wamubuze
ariko iyo muhamagaye kugira ngo apfe gukwita wakeza yifite muntu baza kazungu kazunsu ntujye oye ibyo bintu byasiranse uzabiri uje muhamagara se kazungu tukavugana iyo kera mu ariko ari mubura nyine akenshi abamusiranse ngira nkahamagara nkakubura akenshi ubwo general yari yakubuze tuzimpamvu se watoto wa jangwani numfa no simba ari kuri yanga eh nago ari yanga simba yarabinyibwiriye mtoto wa jangwani bita mugisha nyine noneho general arahamagara mbona yambuze aci minota nk'itanu tutamvuga reka muhamagare muhamagara arambwira turi hehe arambwira ati ndamubwira ninde utamutamu ndimo ndarya nimaze kwiyaruriza ibiryo bimeze neza kirawuse cyangwa agatsima oya kari agatsima karu bugari ko nabonye uwo muntu umusaza miremire udakunda ubugari oya naburiye minota nk'itanu tutamvuga reka muhamagare arambwira turi hehe arambwira ninde utamutamu ndimo ndarya nimaze kwiyaruriza ibiryo bimeze neza kirawuse cyangwa agatsima oya kari agatsima karu bwaro bugari ko nabonye udakunda ubugari oya naburiye kubera regisi gacinya regisi yarabwaruje warabonye ko anta yabwiye regisi na benshi na bugari yari yabikeya ubukareka ubugari kaunga byo ntago nyikunda ubugari bwe n'ubugari nabwaruje kubera regisi nabonye regisi yabwaruje na bentina navugana ubu bugari ni sawa reka nanye shyireho kigera ku meza isimu ya general ndabonga kubye simu general arambwira turi he ndamwe anita mutaba kubye simu arambwira ngo ndagushaka abanyankoro bazaba bo muteresi eh ndagushaka kandi ndashaka kumena ubu ndamane bigenze gute se arambate no se nuvuye kuri match ndamane mvuyeyo ndamane kwanza general ibintu byanyu byo gutsindwa muri bura buryo bwa betting ndabirambiwe nuko namubwiye ibyo budasobanura arambate ariko se uri kuvunwa niki ngiyewe ndi mu mugi rida niyo mpamvu ngira musiransi abari bari bamamagaye batangiye kuvuza induru kazo anona onyo oro ryamye hasi muri aka bamaze kurya rapiri aragarama urumva yama hasi abari se bagwamagara bamugiki abari baramamagara batiya buguri batabudurira mu bwoki nanyine ngo bari bongiye kuvuga master batabuduri nta master nta bavuze master rya bibiri rushwa tya buduri batabuduri bamonye musifuzi ndangira vava faster icyo gihe ndumva harimo na kocanonde yari adusanze kocanonde yaraje ahita atadusanga mpita mubwira nti twa tugiye kuzana nawe kuri match mpita mubwira ni kocanonde ngiye kubonana na vice president Kiyovu Sport aramamagaye reka ngiyo nonda ati nta kibazo batabuduri wamonye umusifuzi noneho ndangira vava faster icyo gihe ndumva harimo na kocanonde yari adusanze kocanonde yaraje ahita atadusanga mpita mubwira nti twa tugiye kuzana nawe kuri match mpita mwana kocha ntabwo nkigeze kukazi kubonana na vice president Kiyovu Sport aramamagaye reka ngiyo nonda ati nta kibazo kana wabandiruka wa ari Kiyovu Sport eh nonde burya no muri no muyobyogo eh unyamirambo eh ntige ndagenda bisanzwe mpageze nari nanahayobewe general arambwira tugeze ndamwana ngeze kuri statistique ariko ndaharenze ndimo ndakata nsa nkuwinjira muri buru arabatoya hindukira gato usubira inyuma urabona imodoka ya yindi yanjye ntuyize kweri imodoka yanjye ntuyize ndamane se nayibonye nyakubaho so eh hari ahantu hari di hari indi company zo nkuko nyivuga ngiye kubona mbona ndayibonye arambwe atambuka ndakureba baba banwaka ikawa y'u Rwanda ikawa nziza cyane aba ari abantu baba bataramu bacuruza bifashije leta imana burya ni hirigara ryabo riba ikawa irimo amata ndese yigeze kunjyana yo sinamenye impamvu njyanye kumbe niho YouTube channel yacu turiho ni iyi ngiyi yego nongere nyibwira abantu Radio TV 10 arahantu kibaza se Rwanda kabiri harabaye bayisubiremo Radio TV 10 Rwanda kabiri Radio TV 10 akanya Rwanda ariko harabinkwakuzi batatinda mbona Masengesho Danieli hari mushiki wacundi na wonye yitwa nde Uwase Sandrine harabafana bacu nyine bitagoye rwose nahise mbona ubona buze ni